Reka mbonereho kubasuhuza no kubaha ikaze, inshuti bakunze b'ikiganiro The Story Time mukurikira kuri channel ya Dspa TV. Nk'uko rero mumaze kubimenyera, aya ni amasaha y'ikiganiro The Story Time, aho tugenda tukubwira inkuru zigiye zitandukanye, tugusomera ibitabo biba byaranditswe, amabaruwa aba yarandikiranywe n'abandi. So ni inkuru nyinshi ziberamo hano mu kiganiro The Story Time. Rero mbere na mbere reka mbanze nsuhuze buri muntu wese aho ari, mpera ko bari mu burasirazuba, mu burengerazuba, abari mu majyepfo, abari mu majyaruguru, ntibagiwe n'abari mu mujyi wa Kigali. Ubwo ari nako nkomeza nsuhuza n'abari hanze y'u Rwanda, abari za USA, Canada, Australia, Russia ndetse n'ahandi za China, n'abari muri Afurika, mwese mbabwira ngo mbahaye ikaze mu kiganiro The Story Time. Nanone nongera gushimira umuntu wamaze gukora subscribe, mubwira ngo ni iby'agaciro cyane, kandi n'utarayikora namubwira ngo yikore, ubundi ukore share, ubundi noneho uduhe comment, uduhe igitekerezo cyawe, utubwire uti: "Ndashaka yuko wahindura ibi ngibi, ndashaka ko wankorera ku nkuru imeze gutya." Icyo ushaka nicyo tuzajya tukubwira. Ya, uyu munsi rero nkaba ngiye kukuganirira ku nkuru, ni ibaruwa y'urukundo, aho umuntu yandikiraga undi amubwira uburyo ki amukumbuyemo. So nimba nawe ufite umuntu wawe ukumbuye, nimba ufite umuntu wawe wabuze, nakubwira ngo ngwino tubane, wumve amagambo ari muri iyo baruwa. Ntagutsindiye rero, reka ntangirane n'ibaruwa yiswe ngo "I miss you" cyangwa se "Ndagukumbuye" mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Itangira igira iti: "Ndagukumbura cyane kurusha uko nigeze ngukumbura mbere. Sometimes I stay up all the night just think about you. Hari igihe ndyama nijoro nkibaza aho uri uko umeze, niba unyibuka, nkibaza uko umerewe, nkibaza nti: 'Se ubu ngubu uri gukora iki?' Ibyo byose mba nibaza nta gisubizo mba mbifitiye. Ndacyibuka uburyo wansetsaga, uburyo wambwiraga amagambo yuje urukundo, wowe wankoze mu mutima, ntacyo nasigaje ngo nkwibagirwe. Kuba ntari kumwe nawe bisa nk'inzozi mbi ntarimo gukanguka. Kuba ntari kumwe nawe bisa nk'inzozi mbi ntarimo gukanguka. You were my peace and now I feel lost. Wari amahoro yanjye, none ubu numva naratakaye. Mbese mbifata nk'aho wari buri kimwe kuri njyewe, wari ibyishimo byanjye, wari isoko y'umunezero wanjye, none ubu ngubu byajemo icuraburindi. Hari igihe nshaka kuguhamagara nubwo ntazi ko wansubiza, nkashaka kukwandikira nubwo mba ntazi ko message iri bukugereho, nifuza kukubwira ngo I still love you and I still miss you. Ndacyagukunda kandi ni ukuri ndagukumbura cyane, nubwo ntabikubwira ngo ubyumve, ariko nguhoza ku mutima. Urukundo ntirwarangiye, n'ubu umutima wanjye uracyagukumbuye cyane. Mfite byinshi mba numva nakubwira, ariko ikibazo ntabwo uhari ngo mbikubwire. Umutima usobetse amaganya, ariko ntusobanura amagambo ngo mbikubwire ubashe kubyumva neza. I am breaking now. Ndi kwiganyira, ndimo gushira bucece. You left but you never left my heart. Waragiye ariko ntabwo wigeze uva mu mutima wanjye, na n'ubu uracyari mu mutima wanjye kandi ntuteze kuwuvamo kuko utuyemo iteka ryose. Niba aho uri wigeze unyibuka, just know this: I never stopping love you and I will never will. Ntabwo nigeze ndekera kugukunda, ntabwo nigeze ndekera kugukumbura, ndetse kandi ntabwo bizigera biba, iteka uzahora mu mutima wanjye. Sinigeze mpagarika kugukunda kandi sinzigera mbikora, mbisubiyemo kugira ngo ubyumve neza, nubona ubu butumwa bwanjye bukugezeho, uzabitekereze kandi ubizirikane, ubigumishe ku mutima wawe, wumve yuko kugukunda ari isezerano naguhaye kandi ntazigera mpemuka. Uko ibihe byangora byose, uko iminsi yankomerera, nzihangana. Ariko nta wundi nzigera mpa umutima wawe. Urukundo rwawe ruzakomeza ari urwawe wenyine, kandi umutima wanjye niwe nawuhaye wenyine. Nta wundi uteze kugusimbura mu bwenge bwanjye. Uri umwe rukumbi nigizemo umutima wanjye, kandi ibyo mbigusezeranyije yuko umutima wanjye uzawufata iteka ryose, ntawe uzigera agusimbura, mukunzi. Ni byinshi mba mfite byo kukubwira, ni byinshi mba mfite byo kwandika, ni indirimbo nyinshi nakakuririmbye, ni ibisigo byinshi nakakusomeye, bivuga byose ukuntu nkukumbuye, ariko ikibazo ntabwo uhari ngo ubyumve. Ese basi wowe mbwira, aho uri umeze neza? Ese byibuze ujya unkumbura? Ese ujya wibuka ya magambo wambwiraga? Ujya wibuka ya mikino twakundaga gukina? Mbese ujya wibuka buri kimwe? Ujya wibuka aho twakundaga gutembera? Ujya wibuka ukuntu twasiganwaga mu nzira? Mbese ujya wibuka igihe twajyaga tugendana mu nzira, ukagenda umpetse cyangwa se unteruye, dufatanya agatoki ku kandi tugenda duseka? Ibyo byose ni ibihe twagiranye bitazigera bimva ku mutima wanjye. Ntabwo nzibagirwa igihe nabaga nahuye n'ikibazo, numva binkomereye cyane, umutima wanjye wananiwe gutuza, ukuntu wanyegeraga ukansanga, ukanyambira ukambwira uti: "Humura, ndagukunda kandi turi kumwe, ntabwo nzigera ngusiga. I will never leave on your side." Ibyo byose n'ayo magambo iyo mbyibutse biranshengura mu mutima wanjye, nkumva nta kindi nsigaje ku isi cyo kubaho, ariko nakwibuka yuko ugihari nkavuga ati: "Byibura amatage nubwo ari amatindi, ariko igihe kizagera bishire, twongere duhure, twongere duhuze, twongere tuyambirane, buri wese abwire undi ati: 'Ndagukunda,' maze nawe unsekera unsubize uti: 'Nanjye ndagukunda.'" Burya koko babivuze ukuri ngo amatage ni amatindi pe! Amatage atandukanya abantu bakundana, akabatandukanya burundu. Ntabwo nzibagirwa iminsi twari dufite y'umunezero, ntabwo najyaga ntekereza yuko iminsi y'umunezero izavamo icuraburindi, izavamo amaganya n'agahinda, izavamo umwijima ungana uku nguku. Mbese umutima wanjye wabaye umwijima, ni wowe rumuri nkeneye ko ruwumurikira. Sinzi ngo nzakubona ryari, twongere duhure, duseke, tuganire. Gusa nubwo umutima wanjye uba ufite amaganya gusa, ariko mpora ngusabira ku Mana ngo byibura aho uri, nubwo nawe bikugoye, ndabizi ko uri kurwana n'ubuzima kandi ibihe nawe urimo biragukomereye, ariko mba nsenga ngo Imana ijye iguma ku ruhande rwawe kandi ijye ikundindira uko bwije n'uko bukeye, ikindi ijye ikomeza iguhe umutima wo gukunda abantu nk'uko wabikoraga, ujye ufasha abantu nk'uko wafashaga, kandi disi mama ijye ikomeza ikuhera akamwenyu ku munwa wawe, uhore usa neza ku isura yawe. Mbese nkwifuriza ibyiza byinshi, nkwifuriza kubaho neza, nkwifuriza kuzagira umuntu ukwitaho nkanjye nk'uko ndetse nabigukoreraga cyangwa nawe ukabinkorera, nubwo ntazi yuko bizapfa kunyorohera kubyakira, ariko reka nkubwire ngo nta kintu wansigiye umutima wanjye usibye agahinda n'ibikovu bitazigera bishira. Ndagukumbura cyane ku buryo ntabona uko mbisobanura, mbese nshobora kubivuga ukagira ngo ndi umusazi, ariko ndagukumbura. Gusa nsoje ibaruwa yanjye ngusabira umugisha ku Mana, kandi nkubwira ngo warakoze kuza mu buzima bwanjye, kuko iminsi myinshi yanjye wayigize myiza, aho nari mbabaye watumye nseka, aho nari natakaye watumye mbona inzira, kandi aho nabonaga yuko bidashoboka wanyeretse ko bishoboka. Ni henshi wamvanye ntari kubasha kwikura, ibi byose ndabigushimiye. Reka nkubwire ngo komeza umere neza, kandi Imana ikomeze ibane nawe, kandi Uwiteka akomeze abane nawe, uzahorane ibyishimo mu mutima wawe. So ngayo nguko rero ni ibaruwa nari nateguriye kugusomera uyu munsi, ibaruwa yiswe ngo "Ndagukumbuye". Amagambo yari arimo ni ayo ngayo mwayumvishije. Reka nshimire buri muntu wese twabanye. So nongera kwibutsa ko mwakora subscribe, like and share, ndetse mugashyiraho na comment. Gusa mbabwira ngo iyi baruwa ushaka wajya no kuyikura kuri ni nk'uko bisanzwe Official, iyo nayo ni channel yanjye yindi, naho bigenda ngenda nyuzaho ibintu bigiye bitandukanye. Gusa n'uwayikurikirana kuri Diaspora TV yakoze cyane. Reka mbashimire mwe twabanye, mbabwira ngo muri ab'agaciro gakomeye, kandi nongera kubabwira ngo mushireho comment, mudusabe inkuru, mbese icyo wumva ushaka kumva nicyo tukubwira. Tubayeho ku bwanyu, kandi support yanyu irakenewe cyane cyane kurenza uko mubyumva. Ikiganiro cyari kiryoshye, ariko nyine kirarangiye. Ubwo nyine nakagaruka, reka tuzongere duhuze ubutaha. Ese urifuza yuko nzakugezaho iki? Nzongere ngusomere ibaruwa cyangwa nzagusomere igitabo? Ubwo choice ni iyawe, amahitamo ni ayo wowe. Ubyandike muri comment, nanjye nzayibona, ubundi nsubize icyifuzo cyawe. Murakoze cyane, mwari kumwe nanjye Despa kuri channel ya Despa TV. Muraba agaciro kandi ndabakunda. Nababwira ngo hasta la vista, Imana ikomeze ibarinde, cyangwa se hasta mañana. Ubwo reka nizere ko muri buze kurara neza, twongera guhura ubutaha. Ikiganiro nakagaruka. Ciao ciao, Imana.